Hari gereza nyinshi ku isi, ariko harimo itandukanye n'izindi zose. Bavuga ko iyo umuntu ayigiyemo ntabwo yongera kubarirwa mu mibare y'abantu. Iyo niyo gereza mbi itinyitse ku isi kurusha izindi zose. Yubatse hagati mu ishyamba rya Amazoni, ahantu izuba ritagera. Iyo gereza ikubiyemo ibanga ryatinywe n'abategetsi bose. Iyo gereza yubatswe mu mwaka w'1964 hagati mu ishyamba rya Amazoni, igihugu cya Brazil n'igihugu cya Peru. Bayubatse bavuze ko bari barahawe amasezerano y'ibanga. Nta n'umwe wari wemerewe gusohoka muri iyo gereza itari yuzura, itari yasoza kubakwa. Abantu bagera kuri 300 nibo bayubatse, ariko abagera ku 147 ntibongeye kugaragara. Abayubakaga bavugaga yuko bumva amajwi aturuka mu butaka avuga indimi zitazwi. Iyo gereza yubatswe munsi y'isi mu birometero 80 by'ubujyakuzimu. Iyo gereza yari igizwe n'inzugi z'amabuye gusa n'ibyumba byijimye by'abagororwa n'umwobo muremure utagira ingano ujyamo amazi. Abapolisi babiri bigeze kujya kurinda iyo gereza ko ari abantu bahaguruka bagatembera muri iyo gereza. Kamera zo muri gereza zerekanye abantu bahagaze, ariko amaso yabo atagaragara, asa umukara gusa. Tariki 12 Kanama mu mwaka w'1979 habaye ibintu bitigeze bisobanuka. Gereza yose yarafunze, nta mfungwa, nta murinzi, nta n'amasuku yari ikoze. Ariko hejuru yayo habonetse amagambo yandikishije amaraso, amagambo atatu yonyine ati: "Twababonye hejuru." Guhera uwo munsi nta muntu wongeye kujyayo usibye indege nayo yabaga iri mu kirere. Bavuze yuko iyo gereza mbi ku isi atari babikamo abicanyi, ahubwo ari aho isi ibika amabanga yayo. Bayirindaga bavugaga yuko umuntu wicaraga imbere y'idirishya ryayo yumvaga ijwi rimubwira ati: "Wowe, igihe cyawe kiraje." Buri mwaka abagororwa bari barayifungiyemo bavugaga amagambo y'urupfu gusa. Mu mwaka w'1993, hashize imyaka 14 gereza ifunze burundu, habonetse umugabo, Dr Luciani, umushakashatsi w'Umufaransa wari waremeje gushaka ukuri. Yavuze ko atemera ibihuha, ko nta myuka mibi ibaho, anavuga ko agiye kwinjiramo wenyine. Tariki 3 Mata mu mwaka w'1993, Luciani yinjiye mu ishyamba rya Amazoni wenyine. Yagiye afite kamera ye, amatara ndetse n'ibindi bikoresho byo kwifashisha. Luciani yaragiye yicara imbere y'urugi, urugi ruhuhwa n'umuyaga. Luciani yaravuze ati: "Ndi kumva umwuka uva hasi," kuko hari abantu bamuhamagaraga, ariko icyo gihe nta muntu n'umwe wari uhari. Mbere y'amasaha 4, mbere y'uko ibikoresho bye byose byangirika, ibikoresho bye byose byatangiye kuzima, kamera irazima, amatara araturika. Hari amajwi yumvikanye nk'abantu barira, abandi baseka, abandi bavuga indimi zitazwi. Mu masaha 9 z'ijoro radiyo yohereje ubutumwa bwe bwa nyuma ati: "Ndi kureba urugi rw'icyuma imbere yanjye," ati, "ariko ndimo ndumva n'ijwi rimpamagara mu izina ryanjye, Luciani." Iryo jwi ryaramubwiraga ati: "Luciani, ntabwo urasohoka." Nyuma y'ayo magambo yose yaracecetse. Hashije iminsi 9 itsinda ry'abashakashatsi ryagiye kumushaka. Iyo niyo gereza mbi ku isi yabayeho, gereza y'umwijima. Uwajyagamo wese ntiyasohokaga, kuko amajwi atandukanye yaramubwiraga, nta muntu abona, akamubwira ati: "Winjiye ariko nturasohoka." Ibintu biteye ubwoba. Niba wakunze ibiganiro byacu, ntugende udakoze subscribe. Ndabakunda cyane. Ibiganiro mu buryo bucukumbuye, njye mubana umunsi ku wundi, Didi Tayisi. Ndabakunda cyane, mugire ibihe byiza.